Noneho utangiye no kumwifuriza se gupfa. Ese njye yishimiye kuba imfubyi, siko nazwe n'imfubyi, njye nanishimiye kuba Bare bagera ahangaha. Bareba weho noneho uriga ikure. Naricaraga pe nkibaza se ubu koko Ange nzamubona. So nanjye nyine naje kubona akazi, bensi bemeze neza. Maze nanjye narakabonye. Yemwe kubifasha utyo. Mama, nuko iki ngunda kubaza papa arimo azaguka nkabukira. Basi mbwira aho ari. Nkumbaza ngwiki? Aho papa ari. Ariko mama, sigaye nawe mbwa ntabwo ujya unyumva. Nzakubwire mvuze n'ingoma. Nakubwiye ko papa wawe atari wowe menya ko wariye, kandi niyo agiye ntansaba ubusabwa ko aho agiye kugenda. Uri kumva nigeze gutahira. Rero nimba yaragiye ujya utuza, azagarukira uzamubona. Nawe ntabwo nzi yawe. Ese basi ntabwo mujya muvugana? Ego, ikinda zirabyara. Wowe muri kuvugana nawe se? Uranyumva? N'umunsi n'umwe. Abagabo b'ubu se ko nawe abagabo bo nabo bose bameze nk'intuza bariko babyara ntibazi kurera. Ariko igihe ujya umbabarira ko iyo mbaze byaswe nawe byarandenze. N'ubundi yagiye uhora umutunga. Ngiye mutuka siko natoroshyera kureba ko namwishakiye ko atoroshye. Niba mukobwa wanjye urabizi ndakunda ko mushaka kuguhogoza, sibyo? Wihangane, njye ntabwo nishimye kuba muri uru rugo papa atarimo, ntabwo binshimishije, sibyo? Rero ihangane wumve ukomeye, igihe azaza kandi ndabizi ko ariko ko ntaho yagiye, ntiyapfuye, ndabizi ko ariho. Rero ihangane, igihe uzamubonera uzamubona, kandi ndabizi ko atari kera. Ariko se nta kuntu wahoraga umutuka ko hari igihe ngetse numva n'amarira agiye kuza. None se nzakora iki? Mu kurangira ahantu ntazi? Komana ni urushako rubi nta kundi nyine. Gusa ko ujya wihangana wumve ko isaha n'isaha azagaruka, kandi nanjye narezwe gupfubye, nanjye naratuje. Nawe uzatuza, nanakaza uzatuza. None se noneho utangiye no kumwifuriza se gupfa. Ese njye yishimiye kuba imfubyi, siko nazwe n'imfubyi, njye nanishimiye kuba nk'imfubyi. Ubundi waba ushaka ko nagenda ibitutsi byarabuze. Ihangane rero azagaruka, kandi atagaruka uzihangane byagenda bite? None se byo byagenda. Abahamba baramvunye ntiwareba. Ndaba icyumweru cyose gishize bose nawe ntaraza, umugore we baramujyanye, bari amadeni yari Yesu ubwo nakabizezera. Ibintu ntabwo nzayivamo, n'ubundi n'ubu boss tubana nawe ntabwo mpemba neza, nsigaye nkubitwa mbuze umugwaza, iki ni ikibazo rwose. Yesu we, n'umutwe ndumva uhonda ntiwareba. Bose nawe amaze icyumweru cyose ataza, bose we yagiye he koko? Abakire ngo baba bafite ahantu baba basohokeye ntawe wabivamo. Meze bite sha? Reka ntakumera neza boss. Kanze nicara. Ariko boss nanjye meze. Meze gute? Meze neza. Mana we, ntabwo nari nzi ko tuzongera kubonana. Yesu we. Rero Aha na hehe be? Mana yanjye sha, gusa ndishimye imbere yo kumbaza ibindi byose pe. Umva njye Ndishimye. ntabwo wakumva uburyo nishimye. Burya abadapfuye barabonana, ni ukuri. Yego. Ibaze igihe Cyane. duherukira ukuntu twari turi mu makuba ateye ubwoba, none twongeye Ariko kubonana. urabyibuka se? Kugira neza. Umva, iyo byibutse njya nsubira inyuma. Umva nkubwire. Hari igihe nayicaraga nkabitekereza, ngatekereza ukuntu bizagenda n'igihe tuzahurira sha, ni izina ry'Imana bikancanga pe. So aha na hehe? Nari mperuka sha nyine, nari ndi kwitemberera mu rugo n'aha hirya, ntabwo nari nzi ko tuzabonana. Swe, nongeye kwishima cyane. Nanjye ndishimye. Nongeye kwishima cyane. Yego chérie, nanjye ndishimye. Gusa nyine sha, nyine naricaraga pe nkibaza si ubu koko Ange nzamubona. So nanjye nyine naje kubona akazi be, nsigaye meze neza. Sha, maze nanjye narakabonye, nagize amahirwe mboze nyine ngeze mu rugo. Mbabarira, ibyo ngibyo ntabwo nabikurikiranye. Ubwo se wowe wabona ukita hari ahantu warangiza ugakurikirana iby'abandi? Gusa nyine njyewe nasengaga Imana ngo izampe kubonana nawe, kuko ni wowe twari duhuye turibwirana, kandi nawe sinari nkuzi, nagize amahirwe yo kunguka. Ukansura ni ukuri. Ukansura we, nzaza ni ukuri pe. Gusa nyine nawe Nzabyishimira ni ukuri, uzateza ni ukuri. muze unsure. Njyewe rero uzi ngo nibera he? Njyewe nyine nabonye akazi mpita nivira mu rugo, ndaza nyine nikodeshereza, ubwo nyine mba Kuva muri burya rero ntabwo nzajya mu rugo, ndi gushaka icyo izanjyanayo mu rugo. Mana we, sha we Cyakora nyine nabonye akazi gusa nyine keza. Nk'abantu b'inshuti nako wabura wambwira ngo ndepana ko nabirenze. Urakoze cyane, urakoze cyane, kandi mbaye ngushimiye. Sawa, ubwo nyine naho ubutaha tuzasubira. Urakoze cyane. Twara umugore wawe ko ntazi icyo bantoraga njyewe. Abatatu wari uhari? Nari mpari rwose, byabereye aha None ngaha, se- nta handi. Iyo upfa ahubwo, iyo upfa. Ni ukuri kw'Imana rwose. Wiki. Mujye mugira impuhwe za kimuntu. Si yo mpfa nanjye nakoze iki? Erega muri Nakoze inganye ko imbaraga nawe zanjye uraho zingana uraho rwose. Uryamye aka agomye ko iye kamwe buriya niko. Wahora n'iki ko bampumye ikintu gitakirisha rwose? Ibikanu. Ukuntu bari bifunze Ubifashe. Barimo abasore barebare bagera aha ngaha. Bare. Yes. Weho noneho uri igikure. Oya, si ndigikura, ariko nawe bose wintukana windakarira ngo nuko batwaye umugore wawe uri kunziza ubusa. None se ko baje bakankubita? Dore nayo ndimo guteka aba baraje, numva umugore wawe atabaza mu kuza gutabara bankubita ikintu, na n'ubu si nta mituweli mfite, urabizi. Wabonye mu maso wenda? Nabonye umwe mu maso, ariko nabwo simwibuka. Dore erega nanjye narahungabanye. Uzi ikintu bankubise bose? Ni igiki? Bankubise niba ari ikintu cy'ikigumi, nagiye kwisanga nisanga hasi, nanjye sinzi ukuntu navuye. Ni akagumi si ikigumi. Jya mu nzu mbi yo, genda genda nzi imbere. Ndabangama ni ko iturize buriya. Mwana, uriya muzigo noneho iri shyamba twajemo urarizi? Ririya se ngenda arizi man. Urizi iri shyamba warigeze? Mbwira, ngenda arizi man. Mwana, iri shyamba ngiye ni kubona ari n'ubwa mbere. Ni ubwa mbere urizi se? Ngenda arizi. Urarizi neza? Ngenda arizi. Yes. Ahubwo uriya tubikora ukuntu tugiye kuwufata ku ngufu. Wapi wapi man, ngiye ibyo ntabwo nabyemera. Man. Kumufata ku ngufu man. Ahari man, wa muzigo datuye kuwufata ku ngufu man. Kareka. Ewe we. Tuye kuwufata ku ngufu man, twirire umwana. Karame. Basiko batatu twiyarase bangiye harugurura. Mama, ntabwo natumeze bitewe n'uko ujyanga kubwira papa, ariko kandi nari kubasukamo. Mbabara wo kabyara, ndananiwe pe. Ndi haruguru mu bandi ahandi ababyeyi bateraniye. Fasha tuno twenda nzamuka haruguru ndasanga None ndasanga uturangije. Ni ukubera ko utifuza ko wamurana papa? Se umumaza n'inkeke ya sko isi ujya wanamuhetse. Ntabwo kuhora unsubiza nyine. Ko mana kubyara nabi emi, wajya umbabarira ko utajya utuma mpora ndi iyo myaka kubyara ngo tuba twenda kutumesa tubira kubya kunanira. Nayo mpora ndira. Ariko mana we babyara ntibabyara. Ahubwo reka mbe mvuye hamwe nawe mbe nigiye gukina hamwe n'abandi bana. Uragiye rero. Ariko nabyaye nabi we, nabyaye nabi. Thank you.